hari byinshi twumvise ku mubare 666. Twumvise abanyamadini batubwira ko uyu mubare 666 ari umubare ufite aho uhuriye n'ubuhanuzi bwavuze ibyo kuzaza kwa Satani mu isi agategeka imbona nkubone. Twumvise kandi ko azategeka iyi isi yifashishije umwe mu bayobozi bakomeye uzategeka abantu bose bazaba bari ku isi muri icyo gihe gushyirwaho ikimenyetso 666, icyo kimenyetso kigashyirwa mu gahanga cyangwa ku kiganza cy'iburyo, kandi ko uzabyanga wese azamburwa uburenganzira bwose ku kintu cyose mu gihugu, ubundi uwo muntu kuvugo agatangira gutotezwa. Uwo muntu azamburwa uburenganzira bwo kwivuza mu gihe yarwaye, azamburwa uburenganzira bwo kugura no kugurisha, azamburwa uburenganzira bwo gucungirwa umutekano. Ariko ikintu gikomeye kurusha ibindi byose ni ukwamburwa uburenganzira ku mafaranga. Ubusanzwe umuntu udafite amafaranga yitwa umukene. Umukene hari serivisi runaka n'ibindi bintu bitandukanye adashobora kugeraho bitewe no kubura amafaranga yo kwishyura ikiguzi cy'iyo serivisi cyangwa igicuruzwa runaka. Umva uko Bibiliya ibivuga. Ibyahishuwe igice cya 13 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku murongo wa 18. Itera bose aboroheje n'abakomeye, abatunzi n'abakene, nabo mudendezo n'abimbata rushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Uko bigaragara abazaba bafite ubushobozi bw'amafaranga icyo gihe nabo bazamburwa uburenganzira ku kintu cyose mu gihe bazaba banze gushyirwaho iki kimenyetso. Kugira ngo usobanukirwe ibi ngibi, tekereza igihe waba uri mu gihugu aho nta soko na rimwe wemerewe kwinjiramo. Tekereza nta kintu na kimwe wemerewe kugurisha. Tekereza nta serivisi yose y'ubuzima n'imwe wemerewe guhabwa ahariho hose mu gihugu. Tekereza mu gihugu kizima nta butabera wemerewe. Abantu bakaba baza bakakwiba ibyawe bakaguhohotera, ariko akaba nta hantu na hamwe wajya kurega ngo ikirego cyawe cyakirwe bakurenganure. Tekereza niba hari amafaranga ufite ku mabanki yose afatiriwe ndetse n'ibintu byawe byose bigafatirwa, ugasabwa kubisohokamo bigahabwa abandi bantu atari uko hari ikindi cyaha wakoze ushinjwa keretse gusa ko wanze gushyirwaho ikimenyetso 666. Tekereza niba hari amafaranga ufite kuri konti zitandukanye muri banki zitandukanye, ayo mafaranga yose agafatirwa ndetse n'imitungo yawe yose ugasabwa kuyivamo igahabwa abandi bantu nta cyaha wakoze ushinjwa keretse gusa ko wanze gushyirwaho ikimenyetso 666. Ese ubundi umuntu uzemera agashyirwaho iki kimenyetso bizamugendekera bite nyuma yo gushyirwaho iki kimenyetso? Byashoboka se ko hari igihe kizagera ku buryo umuntu azamburwa uburenganzira bwose agenerwa n'amategeko mu gihugu cye? None se ko Bibiliya yavuze ko 666 ari umubare w'umuntu, uwo muntu ninde, ubu abahehe, kandi azabikora ate? None se ibi bizaba ryari uhereye iki gihe turimo cya 2020? Iyi ni ingando online mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Ingando online hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Niba ari ubwa mbere udusuye kuri iyi channel ya Ingando online, nagusabaga ko utaza kugenda udakoze subscribe, ukanemeza kunzogera ahanditse o
kugira ngo ujye ubona ubutumwa bugufi bukumenyesha ko hari ikiganiro ndangije kugutegurira. Namwe mwamaze kubikora, ndabashimiye kuba mukomeje kudukurikira. Ntimwibagirwe kuduha like no gutanga ibitekerezo byanyu muri comment kuri iki kiganiro. Reka turebe uko bizagendekera umuntu wese ukomeye, uworoheje, umukire, umukene, imbata cyangwa umudendezo uzemera gushyirwaho iki kimenyetso 3636, akaba ari ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyahishuwe igice cya 14, turasoma tuvuye ku murongo wa 9 tugeze ku murongo wa 11. Marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati: umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nsoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Mwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramye ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwa n'ikimenyetso cy'izina ryayo. Biragaragara neza ko umuntu uzashyirwaho iki kimenyetso azaba atandukanijwe n'Imana ku buryo bwa burundu. Ikizaba kimutegereje ni ukujya mu muriro utazima akanywa ku nzoga idafunguye iri mu gacuma ariyo mujinya w'Imana. Nta mbabazi azagirirwa n'Imana ngo yemererwe kujya mu ijuru kubana n'Imana iteka ryose, ahubwo we na shitani bazajugunywa mu nyanja yaka umuriro, kuko izina rye rizaba ritacyanditswe ukundi mu gitabo cy'ubugingo. None se niba ari uko bimeze, haba hari ikimenyetso ki kigaragaza ko hari igihe kizagera umuntu akamburwa uburenganzira bwose agenerwa n'amategeko mu gihugu cye mu gihe yanze gushyirwaho iki kimenyetso 3636? Mu gusobanukirwa ibi, reka tubanze twumve aya magambo avuga ikizabitera n'uko bizaba bimeze. Turayasanga mu byahishuwe ibice 13, turasoma tuvuye ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 17. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso hayo. Ihati isi n'abayibamo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize urugoma rwayishe, kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyo besha abari mu isi ibyo bimenyetso yahaye gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Ihabwa ngo icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicije abatakiramya bose. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunze n'abakene n'abo mudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso mu kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Hari abahanga mu busesenguzi bw'inyandiko z'ubuhanuzi bwa Bibiliya bavuga ko inyamaswa ivugwa ahangaha ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ariko ikavuga nk'ikiyoka ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aya mahembe abiri ameze nk'ay'umwana w'intama ni imitwe y'amashyaka abiri afite imbaraga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariyo Abademokrate n'Abarepubulike. Usanzwe mu mvugo y'ubuhanuzi ihembe risobanura imbaraga cyangwa ubushobozi. Mu gihe umwana w'intama ari Yesu Kristo, ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi yose. Ikiyoka cyo ni shitani, sekibi, umutware w'abazimu n'abadayimoni. Ubusanzwe buri mu perezida wese wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika utsinze amatora arahira afashe kuri Bibiliya nk'ikimenyetso cy'ubukristo.
no mu mafaranga yabo y'inote n'ibiceri handitswemo ijambo ngo In God We Trust. Ugenekereje mu Kinyarwanda, In God We Trust bivuze ngo kwizera kwacu kuri mu Mana. Ibi byemejwe na Perezida Eisenhower nk'intumbero nkuru y'igihugu, National Motto, ubwo yasinyaga itegeko ribyemeza kuwa 30 z'ukwa karindwi umwaka w'1956. Ibi ngibi mu magambo make bivuze ko niba Amerika ariyo nyamaswa ivugwa muri iki gitabo, yaba yihishe inyuma y'ubukristo ariko ikabakanwa Satani avugiramo cyangwa ategekeramo iyi si yifashishije ya mitwe ibiri twavuze ifite imbaraga haraguru iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari y'abademokrate n'abarepublike, kugira ngo Satani ashobore kugenzura iyi si yose no kwishyira munsi y'ibirenge bye. Wenda ibi biragoranye kubyumva, ariko reka turebere hamwe kimwe mu bimenyetso bya vuba bigaragaza ko hari igihe kizagera abantu bakamburwa uburenganzira bari basanzwe bemerewe n'amategeko kubera impamvu runaka. Icyo kimenyetso nta kindi ni coronavirus cyangwa COVID-19. Korona, iri jambo ubwaryo inyuguti zirigize zihura neza na 666. Ijambo korona rigizwe n'inyuguti esheshatu: C, O, R, O, na na A, bigahwana n'umubare 6. Wifashishije kandi urutonde rw'inyuguti z'icyongereza n'igifaransa kuva kuri A ukageza kuri Z, ukagenda ubara ureba agaciro ka buri nyuguti y'iri jambo korona, uzasangamo 666. Reka turebe uko bimeze. Inyuguti C iri ku mwanya wa 3, naho inyuguti O iri ku mwanya wa 15, inyuguti R iri ku mwanya wa 18, inyuguti O iri ku mwanya wa 15, inyuguti N iri ku mwanya wa 14, inyuguti A iri ku mwanya wa 1. Ibi iyo biteranyije bibyara 666. Wabihuza na ya 6 twabonye mbere bikaba 6, arizo zigize 666. Ibi reka twe kubitindaho kuko hari byinshi nk'ibi bihura muri ubu buryo. Ariko niba wibuka neza, ibihugu byinshi byo ku isi byafashe izi ngamba mu gukumira ikwirakwira no kwanduzanya coronavirus. Ingamba ya mbere: guma mu rugo, lockdown. Abantu basabwe kuguma mu rugo no kutagira ahantu batarabukira. Ingamba ya kabiri: gufunga imipaka no guhagarika ingendo, yaba izo mu gihugu n'iziva cyangwa zijya mu bindi bihugu. Ingamba ya gatatu: gufunga amasoko yagaragayemo wanduye, andi masoko agakura 50% by'abayakoreramo. Ingamba ya kane: gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune no kwambara agapfukamunwa mu gihugu y'ahantu hahurira abantu benshi. Ingamba ya gatanu: gushishikarizwa kwishyurana no guhererekanya amafaranga hifashishijwe ikoranabuhanga. Izi ni zimwe mu ngamba zagiye zifatwa na za Leta z'ibihugu ku isi mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Kuba utambaye agapfukamunwa ntabwo urinjira mu isoko kugira icyo uhaha. Bitewe n'itegeko ryashyizweho, wowe ubwawe nugenda mu muhanda utakambaye uzumva ko byanga byakunda n'ufatwa hari igihano runaka uzahabwa. Nudakaraba amazi meza n'isabune cyangwa umuti wabugenewe, ntabwo winjira muri banki cyangwa mu isoko kugira icyo ugura. Utubari n'amahoteli, amashuri n'ibibuga by'indege birafunze. Ubukerarugendo bwo hagati mu gihugu no hanze y'igihugu burahagaritswe.
nk'ubu ubuzima abari mu isi yose babayemo muri iki gihe cyacu cya 2020. Kuba bimeze bityo ntabwo ari ibintu byoroheje, kuko ubukungu bw'abantu ku giti cyabo, amasosiyete atandukanye n'ubukungu ku isi muri rusange byarahungabanye. Haramutse hari umuntu wari utuye kuri iyi si akaza gupfa cyangwa akajya ku wundi mugabane mbere y'umwaduko w'icyorezo cya Korona, akaza kugaruka muri iyi si ataramenye ibyabaye, yagira ngo leta z'ibihugu byinshi ziyobowe n'abanyagitugu bitewe n'ingamba zikarishye zigaragara ko zibangamiye ubuzima busanzwe bw'abaturage zashyizweho. Ariko ntago ari ingamba zibangamye gusa, ni ingamba zo kuturinda. Hakwa kundi ushobora kuzimya umuriro wifashishije kongera gucana undi muriro. Mu kuvuga ibi ntago twatandukiye, kuko guhangana n'ingamba zashyizweho mu kwirinda no gukumira coronavirus ni ibintu byoroshye cyane ugereranyije n'ingamba zizashyirwaho ngo abantu bose bemere gushyirwaho iki kimenyetso 666. Izo ngamba ubutegetsi buzaba buriho icyo gihe buzashyiraho zo zizaba zikomeye kandi zigoranye cyane kurushaho, kuko n'Imana ubwayo ntizaba igifasha abantu. Nta muntu uzaba agisenga ngo Imana imwumve, kuko muri icyo gihe izaba yakuye amaboko yayo ku kiremwa muntu cyose. Imana ubwayo icyo gihe izateza abantu ibyago bikomeye cyane. Ibyahishuwe igice cya 16. Numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero ribwira abamarayika barindwi riti, nimugende musuke mu isi izo nzabyandwi z'umujinya w'Imana. Uwa mbere aragenda suku rwabya rwe mu isi, abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi. Uwa kabiri asuku rwabya rwe mu nyanja ihinduka amaraso nk'ay'intumbi, ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa. Uwa gatatu asuku rwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko, nabyo bihinduka amaraso. Numva marayika w'amazi avuga ati, wawera we uriho kandi wahozeho kandi uzahoraho, uri umukiranutsi kuko ariko wabitegetse. Bavushije amaraso y'abera n'abahanuzi, nawe ubahaye amaraso ngo abariyo banywa, ibi nibyo bibakwiriye. Nuko igicaniro kiravuga kiti, ye Mwami Imana ishobora byose, amateka yawe n'ay'ukuri no gukiranuka. Nuko marayika wa kane asuku rwabya rwe mu zuba rihabwa kokesha abantu muriro, abantu botswa n'icyokere cyinshi batuka izina ry'Imana ishobora byose, ishobora kubateza ibyo byago ntibihana ngo bayihimbaze. Marayika wa gatanu asuku rwabya rwe ku ntebe y'ubwami yanyanyamaswa, ubwami bwayo bucura umwijima, kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo, kandi kuribwa kwabo n'ibisebe byabo bituma batuka Imana nyirijuru ntibihana imirimo yabo. Marayika wa gatandatu asuku rwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamera kugira ngo inzira y'abami baturuka iburasirazuba yitegurwe. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'inyoma havamo imyuka itandatu mibisa n'ibikeri, kuko iyo ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahurize kujya mu ntambara wo kuri wa munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Umurongo wa 17, marayika wa karindwi asuku rwabya rwe mu kirere. Ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti, birarangiye. Habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba, habaho n'igishyitsi kije, igishyitsi gikomeye gityo ikigeze kubaho uhereye aho abantu babereye mu isi. Wa mudugudu ukomeye ugabanywamo gatatu, imidugudu y'abanyamahanga iragwa, Babuloni ikomeye yimukwa imbere y'Imana ngo ihabwe agacuma k'inzoga ariyo nkazi y'umujinya wayo. Ibirwa byose birahunga kandi imisozi ntiyaboneka. Urubura rukomeye rumanukira abantu ruvuye mu ijuru, ibibuye byarwo rimwe riremera nk'itaranto. Icyo cyago cy'urubura
gituma abantu batuka Imana kuko icyo cyago cyarwo gikomeye cyane. Iyi ni ingando online, dukomeje ikiganiro cyacu. Ninde uzabategeka isi muri icyo gihe uzaba yicaye ku ntebe y'ubwami bwa Satani mu kimbo cye ngo ategeke ko abantu bose bashyirwaho ikimenyetso 666, ikimenyetso cyo kurimbuka. Iyo bigeze kuri iyi ngingo, hari abantu bamwe batabura kwemeza ko uwo muntu azaba ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uzaba uriho muri icyo gihe. Mu gihe abandi benshi bemeza ko ari umushumba wa Kiliziya Gatolika uzwi ku izina rya Papa uzaba uriho muri icyo gihe. Kuba abantu benshi bemeza ko ari Papa babishingira kuki? Babishingira kuri aya magambo yanditswe mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 18. Umva uko havuga: aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Hari abashakashatsi batabuze kugaragaza ko ku ngofero y'ikamba rya Papa amagambo y'ikilatini yanditseho Vicari Visi Fili Dei bisobanuye ngo uri mu mwanya w'umwana w'Imana. Aya magambo ubwayo agize umubare 666. Vicariusi ubwabyo bivuze uri mu kimbo cy'undi, representative. Fili bivuze umwana cyangwa se son, naho Dei bisobanuye Imana, God cyangwa se Dieu. Mu myandikire y'Ikiromani inyuguti ya V ifite agaciro ka 5, I ifite agaciro ka 1, C ifite agaciro k'ijana, A ifite agaciro ka 0, R ifite agaciro ka 0 nayo, I ifite agaciro ka 1, V ifite agaciro ka 5, S ifite agaciro ka 0. Bivuze ko Vicari Visi bifite 112 ubiteranije. Mu gihe Fili yo F ifite agaciro ka 0, I ifite agaciro ka 1, R ifite agaciro ka 50, I ifite agaciro ka 1, na I isoza na none ikagira agaciro ka 1. Wabiteranya bikaba 53. Ijambo Dei ryo da ifite agaciro ka 500, A ifite agaciro ka 0, I ifite agaciro ka 1, wabiteranya bikaba 501. Twabonye ko Vicari Visi ifite agaciro k'112, Fili ikagira agaciro ka 53, Dei ikagira agaciro ka 501. Ibi byose iyo biteranyije bingana na 666. Aya magambo Vicari Visi Fili Dei akaba ari amagambo yanditswe ku ikamba rya Papa yambara mu ruhanga rwe. Ibi ni by'abashakashatsi bagaragaje, ariko Bibiliya yo nta muntu itunga urutoki ngo n'uyu cyangwa uriya azava aha cyangwa hariya. Gusa Bibiliya yagaragaje imico ye imwita umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose, imwita uwiyerekana ko ari we Mana y'ukuri, umugome, akaba n'umuyobozi w'abadakunda ukuri no gukiranuka. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abatesaloniki igice cya kabiri kuva ku murongo wa 3 kugeza ku murongo wa 12. Umva uko havuga: ntihakagire umuntu boshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazabaho kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose cyangwa ibisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari we Mana. Ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe? Kandi none ntimuzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye? Kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuze wakuweho.
nibwo wa mugome azahishurwa umwami Yesu azicisha umwe kuva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Kuza kuwa mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani ufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenze bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nicyo cyatumye Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinoma kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirwe hiteka. Mu yandi magambo, uyu muntu yitwa Antikristo cyangwa urwanya Kristo. Yohana wa mbere ibice 4 kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa gatatu. Ibi biragaragaza ko nubwo Antikristo atarahishurwa ariko inyigisho ze zihari kandi zifite abazigisha hirya no hino ku isi bategura inzira yo kuza kwe. Ariko reka tugane ku musozo turebera hamwe igihe cya nyacyo uyu Antikristo azamenyekanira n'igihe hazazira n'igikorwa karundura kizamubanziriza kizaba ku isi yose. Ibi turabisanga mu Bakorinto ba mbere ibice 15 turasoma tuvuye ku murongo wa 55 kugeza kwa 54. Dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko abapfuye bazurwa utazongera kubora natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Iki gikorwa kizaba kimaze kubaha kitwa izamurwa. Izamurwa ni igihe Kristo azaza mu ikuzo rye maze ahagarare mu kirere agumeyo maze ategeka abamarayika be ko bavuze impanda maze abapfuye bizeye ukuri yigishije bazuke bamusanganire mu kirere. Mu gihe kimwe n'abazaba bakiriho bizeye ukuri yigishije bahindurwe bambikwa indi mibiri maze bazamuke mu kirere nabo bajye guhura na Yesu bamusanganire mu kirere. Mu mibare ya Bibiliya tuzagaruka nk'ubutaha igaragaza ko aba bantu bazazamurwa bazamara imyaka 3 n'igice mu kirere bapimirwa imirimo bakoze bagahabwa ingororano zabo, naho abasigaye mu isi nibwo Antikristo azagaragara icyo gihe ku isi ahumuriza abasigaye ababwira ngo ni amahoro. Ibi nawe azabikora mu gihe cy'imyaka 3 n'igice. Imyaka 3 n'igice nirangira ba bantu bose bazamuwe bazajya mu ijuru nyirizina kubonana n'Imana, aho bazamara indi myaka 3 n'igice bishimana n'Imana. Nibwo nanone muri icyo gihe Antikristo nawe azaba ari kwabaza abantu basigaye ku isi ababaza mu buryo bukomeye. Nyuma y'ibyo y'iyo myaka 7 yose hamwe hazabaho ibintu bitigeze kubaho ku isi yaremwa. Ibyo bintu tuzabigarukaho mu biganiro byacu bitaha. Tanga igitekerezo cyawe kuri iki kiganiro. Iyi ni ingando online. Ndabashimiye kuba mwarimo mudukurikira. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel yacu kuko hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Ndabashimiye, mugira amahoro y'Imana. Ingando online hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga.